Yesu ashimwe, turabashuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Dushimye Imana kuri uyu mugoroba mwiza, Imana yongeye kuduha ubuntu bwo kongera guhura no gusangira ijambo ry'Imana. Dushimye Imana kandi kubwo uyu munsi wo muri weekend mwiza, umugoroba mwiza. Twizera yuko mwese muguwe neza, abageze mu rugo, bakiri mu kazi, bakiri mu birori bitandukanye hirya no hino. Mwese tubifurije amahoro y'Imana, tubifurije kugubwa neza muri byose, tubifurije no gusohoza ibyo murimo gukora byose amahoro mu izina rya Yesu. Rero kuri uyu mugoroba nk'uko mwabonye kuri posta yacu, tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Twahayemo tuvuga yuko gusobanukirwa uburyo bw'ubusabane n'umwuka wera, uko dusabana n'umwuka wera. Haleluya. Kuko impamvu tuvuga aya magambo ni uko kenshi abantu benshi barasenga bakizera Imana, bakumva bizeye Imana, bakumva ndetse banayizi, ariko ntibamenye uburyo ikora cyangwa se imikorere yayo, cyangwa se rimwe na rimwe n'abantu baba banabizi ntibabihe agaciro, kubera yuko abantu benshi bakunda gutekereza mu buryo bw'ibintu by'ubwenge, cyane cyane mu byo basoma, mu byo babona nyine bigaragaza ibintu bifatika hanze by'isi, ariko ntibite ku kintu kijyanye n'icy'umwuka, ikintu kijyanye n'umwuka. Kubera yuko mu buryo bwo mu mwuka niho dushobora kumvikana n'Imana, niho dushobora gusabana n'Imana, niho dushobora no kumenya iby'ubwiru bw'ubwami bwayo, amabanga y'ijuru. Haleluya. Ariko nyine kenshi usanga imbaraga nyinshi abantu benshi bazishyize mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'umubiri, noneho bigatuma iby'umwuka bitiyongera, bitagwira mu buzima bwacu. Iyo mikorere yo mu buryo bwo mu mwuka ngo itangire gutwara no kuyobora ubuzima bwacu. Haleluya. Ugasanga nyine umuntu ayoborwa n'ibitekerezo bye, n'ibyo asanzwe azi, n'ibyo yemera mu buryo butandukanye, ariko atemerera umwuka w'Imana gukora muri we no kumuyobora no kumugenga muri rusange. Haleluya. Kadutangirire mu urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto, dusome ibice byaho 13, dusome ku murongo wa 14. Haravuga ngo ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no kubana n'Umwuka wera bibane namwe mwese. Haleluya. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no kubana n'Umwuka wera bibane namwe mwese. Kandi nanjye mbisubiyemo kuri uyu mugoroba, bibane namwe mwese. Haleluya. Ni ukuvuga ikintu uvuga ko ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo, uko Pawulo abuvuga agerageza kubusobanura, iyo yandikira Tito mu rwandiko rwaho rwa kabiri, iyo duhere ku murongo wa 11, havuga ngo kuko ubuntu bw'Imana bwabonetse buzanira abantu agakiza. Haleluya. Kandi ubwo buntu bubonerwa muri Kristo Yesu. Ubwo buntu tubona muri Kristo Yesu mu gihe tuba tumaze kumwakira. Reka tubanze dusome iki cyanditswe kugira ngo tuze kubihuza neza, bitaza kuba ari ibintu umuntu avuze gusa, wenda kandi umuntu yarakeneye no kumva iryo jambo turisoma. Timotito ni urwandiko Pawulo yandikiye Tito, ni urwandiko ni rumwe Tito, ibice bibiri, dusome ku murongo wa 11. Kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse, butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi, bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka twubaha Imana mu gihe cya none, dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka kubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Haleluya. Watwitangiye kugira ngo aducungure mu bugome bwose, kandi yuhagirire abantu kugira ngo babe ubwoko bwe bwite, bugire ishyaka ry'imirimo myiza. Haleluya. Urabyumva icyo bivuze? Ni uko n'ubuntu bw'Imana, ubuntu bw'Imana buzani abantu agakiza bose bwarabonetse, kandi ubwo buntu nibwo tububonera muri Kristo umwana w'Imana.
kubera ko ni we witanze, ni waducunguje igico cy'amaraso, ni wadupfiriye, ni wakoze ibyo bintu byose, umurimo wose wo ku musaraba Golgotha yakoze, wuzuye ubuntu bwe bwinshi, huzuyemo ubuntu bw'Imana. Imana yatugiriye ubwo buntu itanga umwana wayo hanyuma ngo akore mu buzima bwacu. Iyo bivuga ko ari ubuntu, nuko Kristo ibyo yagombaga ibyo yakoze nibyo twagombaga gukora. Haleluya. Kristo ibyo yakoze nibyo twagombaga gukora. Upfu yapfuye nibwo twagombaga gupfa. Kubabazwa yababajwe niko twagombaga kubabazwa. Gusuzugurwa niko twagombaga gusuzugurwa. Haleluya. Ariko kubera ubuntu bw'Imana twaboneye muri Kristo, Yesu Imana iramwohereza araza aradupfira, yemera kuba muri ubwo buzima bugoye bwo ku musaraba Golgotha, bw'urupfu rw'agashinyaguro, ndetse aranapfa. Haleluya. Ariko ari ukubera twebwe. Niyo mpamvu hano tuvuga yuko ubuntu buzanira abantu bose agakiza bwarabonetse. Noneho hariya Pawulo yavuze abwira Abakorinto akavuga ubuntu bw'Imana n'urukundo rw'Imana no kubana n'umwuka wera bibane namwe mwese. Haleluya. Nuko ubuntu bw'Imana kubera ko bwabonetse tugomba kubana nabwo, tugomba kuba twumva tubwakiriye, kubera ko iyo twakiriye Kristo tuba twakiriye ubwo buntu bw'Imana, kuko Yesu Kristo niwe buntu bw'Imana. Iyo tumwakiriye tuba twakiriye ubwo buntu bw'Imana muri twebwe. Nuko rero ni ikintu tutatandukana nacyo, ni ikintu kigomba kuba kiri mu buzima bwacu. Ubwo buntu bw'Imana bugomba kubana namwe mwese, nanjye mu izina rya Yesu, kubera ko twarabwakiriye. Haleluya. Rero niba wumva warabwakiriye, umenye ko atari ikintu cyo gutakaza. Ntabwo ari ikintu biyambura, ntabwo ari umwambaro biyambura ngo noneho ngo uvuge ngo uyu munsi niriwe nambaye umupira w'umuhondo, noneho nimugoroba ndibuze kuwukuramo nshobore kwambara n'ikindi kintu cyangwa n'ejo nzambara ibindi. Haleluya. Ntabwo ari uko nguko ubuntu bw'Imana bumeze. Ubuntu bw'Imana bwaraje, twarabwakiriye, twacunguwe nabwo, bwatumye tugirirwa imbabazi. Haleluya. Noneho muri cya cyanditswe bavuze ngo n'urukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana narwo twaruboneye muri Kristo umwana wayo. Kubera ko muri Yohana ibice 3:16 aravuga yuko kubera ko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Haleluya. Nuko urwo ni urukundo rw'Imana rwasunitse umwana wayo Yesu Kristo, ari nabwo buntu twakiriye. Urwo rukundo ni rwo rwatumye aza mu buzima bwacu, yemera gupfa kugira ngo umwizera atazarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Haleluya. Rero nuva ko urwo rukundo rw'Imana narwo ruri muri twebwe, kubera ko twararwakiye, kuko Yesu Kristo ni urukundo rwe, niwe rukundo rw'Imana, niwe ugaragaza urukundo rw'Imana. Haleluya. Yesu Kristo niwe ugaragaza urukundo rw'Imana, kubera ko Imana yakunze abari mu isi cyane, itanga umwana wayo. Umwana wayo asimbura aba muri mu gisimbura urwo rukundo, mu kigaragaza urwo rukundo Imana idukunda. Haleluya. Nuko kuva wakiriye Kristo umwana w'Imana, ufite ubuntu bwo muri Kristo, ufite ubwo buntu bw'Imana muri wowe, kandi ufite urukundo rw'Imana muri wowe. Haleluya. Kubera ko Kristo arasimbura urukundo Imana idukunda. Haleluya. Ari mu mwanya w'urukundo Imana idukunda. Nuvuga ko urukundo rw'Imana n'ubuntu bw'Imana biri muri wowe. Haleluya. Noneho icya gatatu bavuze no kubana n'umwuka wera. Uku kubana ni uburyo bwo gusabana. Ni uburyo bwo gusabana n'umwuka w'Imana. Ni uburyo bwo gusabana n'uwo mwuka w'Uwiteka. Kandi uyu mwuka tumwakira igihe tumaze kwakira Kristo umwana wayo. Iyo twakiriye Kristo umwana wayo, twakira ubu buntu buhoraho kandi bwinshi, tukagira urukundo rw'Imana mu buzima bwacu, tukaba twakiriye n'umwuka w'Imana muri twebwe. Haleluya. Kubera ko Yesu Kristo yaravuze abwira abigishwa be, ibyo byanditswe turibuze kubisoma, ariko ababwira ati ntago nzabasiga nk'imfubyi, nzabohereza umufasha ariwe mwuka wera. Haleluya. Nzabohereza umufasha ariwe mwuka wera, wo kubana namwe ibihe byose, wo kubana namwe ibihe byose. Haleluya. Nuvako umwuka wera
nawe ameze nkuko twakiriye urwo rukundo, ameze nkuko twakiriye ubwo buntu. Haleluya. Nibako mwuka wera ari muri twebwe iteka ryose ibihe byose. Haleluya. None ikiba kibura rero ni ubu buryo bw'ubusabane bwo kumenya yuko bwa mbere no kubanza kumenya yuko ubuntu bw'Imana buri muri jyewe. Mfite ubuntu bw'Imana, mfite ubuntu bw'Imana muri jye. Haleluya. Mfite imbabazi z'Imana, mfite urukundo rw'Imana muri jyewe, mfite umwuka w'Imana muri jyewe. Haleluya. Iyo umaze kumenya bene ibyo ngibyo, nubako utangira gukora icyo bita ubusabane nabyo. Utangira gukora icyo bita ubusabane nabyo. Ubusabane buva mu kugumya kumva ijambo risobanura ibyo ngibyo. Haleluya. Niba ari umwuka ugomba kuba w'Imana, ugomba kuba ugerageza gusoma ibyanditswe byera bivuga impano z'umwuka wera, ndetse nizo mana z'umwuka wera muri Yohana mu Bakorinto ba mbere ibice 12 nazo ukazisoma, kuko Pawulo muri icyo gice abwira Abakorinto akabwira, sinshaka ko ibijya impano z'umwuka wera mutabimenya. Haleluya. Sinshaka ko mutabimenya. Ibice 12 igice ibice 12 Abakorinto ba mbere. Haleluya. Abakorinto ba mbere ibice 12. Sinshaka ko ibijyanye n'imana z'umwuka wera mutabimenya. Haleluya. Rero ikibazo gikomeye kenshi n'abakristo n'abakiriye Kristo n'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwabo babaho mu buzima budatekereza uyu mwuka wera, budatekereza ibijyanye n'umwuka, kugira ngo noneho habeho ubwo busabane. Kuko icyo utekereza cyane murasabana. Haleluya. Icyo utekereza cyane murasabana, icyo wibwira cyane murasabana. Haleluya. Eka mbaho urugero rutari kure cyane twese tuba tuzi, n'abatarahura narwo bazahura narwo. Wenda iyo tuvuze nk'abagabo nk'umugabo n'umugore, cyangwa se urubyiruko umusore n'inkumi, kugira ngo bashakane babe umugabo n'umugore, nuko habaho ikintu cy'ubusabane budacika bwa buri munsi, bwo guhamagara nimugoroba, wiriwute umeze gute, aho uri wagiye byagenze gute, ese wariye byagenze gute. So, ubwo busabane nibwo bugenda bwubaka urukundo no kumenyerana no kurushaho gukundana no kwizerana ibyo byose. Haleluya. Kandi n'umugabo n'umugore niko bakwiye kuba bahora, ntabwo bigomba kuba biri muri fiancé gusa, ahubwo ni ibintu bigomba guhora kuko byubaka ubwo busabane bwabo. Haleluya. Noneho ni n'ubwo buryo n'umwuka. N'umwuka ugomba kubuzi ngo umwuka wera aba muri jyewe kandi akorera muri jyewe, ni icumbi ry'uwo mwuka. Hari icyo nsabwa kugira ngo ngumye gusabana n'uyu mwuka, hari icyo nsabwa kugira ngo ngumye gusabana n'uyu mwuka uri muri jyewe. Kimwe muri byo ni ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe cyane. Kimwe muri byo ni ijambo ry'Imana. Icya kabiri ni ugusenga. Icya kabiri ni ugusenga, kuba mu masengesho, kubaho mu buzima busenga. Udasengeshijwe n'ikibazo kigusunitse, udasengeshijwe n'amadeni, udasengeshijwe n'uko wabuze akazi n'ibindi bintu bitandukanye muri iyi si duhora twifuza bisunika abantu ku Mana. Haleluya. Noneho bakumva basenga ari byo ngibyo bibajyanye. Reka nkubwire mwene data, hindura n'iyo myumvire, ujye usenga unagambire kugira ngo usabane n'umwuka w'Imana, usabane n'umwuka wera uri muri wowe. Kuko mwuka wera nawe Bibiliya iyi muvuga uba wumva yuko ari umuntu. Haleluya. Niyo basobanura bavuga yuko ni third person, ni umuntu wa gatatu. Haleluya. Mu bumana bw'Imana ni umuntu wa gatatu. Haleluya. Nuva ko nawe kubera yuko ari muri twebwe ari umuntu, akeneye ubusabane nawe, akeneye kuvugana nawe, akeneye ko muganira, akeneye ko umutekerezaho, umwizereramo, umubwira yuko umukeneye. Ibyo ukeneye gushurwa no kumenya, mwuka wera niwe ubifite, niwe ubifite byose. Haleluya. Muri ibyo bice 16 bya Yohana, Bibiliya ivuga yuko ubwo azaza azabamenyesha byose, azababwira ibyenda kuba, ndetse ngo azabibutsa n'ibyo yavuze Kristo yabwiye abigishwa, ibyo yababwiraga ngo uyu mwuka naza azabibibutsa, azabibutsa bya bindi yagaga babwira. Haleluya. Nuko mwuka wera ari muri wowe nanjye, kandi igihe twamwakiriye, twakiriye Kristo, twakiriye umwuka wera, twakiriye umwuka w'Imana mu buzima bwacu. Haleluya. So abantu benshi usanga bamwe bavuga
ngo nyine ngo umwuka nyine ukumva ntago barimo kwemeranya nuko twamwakiriye haleluya umwuka twaramwakiriye ari muri twebwe gusa icyo ukeneye n'ubusabane nawe haleluya n'ubusabane nawe mu buryo bwo gusoma ijambo ry'Imana mu buryo bwo kuritekerezaho mu buryo bwo gusenga icyo gihe uburimo usabana n'umwuka w'Imana uri muri wowe kandi ibyo ni nabyo biryo mwuka wera arya kwera ko uyu mubiri turawugaburira tukamuha ibyo kurya n'ibyo kunywa ariko uyu mwuka ntabwo ubona ibyo ukwiriye ni nayo mpamvu usanga abantu bamwe udafite uwo mwuka adakora mu buzima bwabo udakora utazana amareverasiyo udafite ibintu akora atibutsa adatanga inama adafasha kubera yuko n'umufasha n'umujyanama so iyo utamugaburira ngo amere neza agire sante yo mu buryo bwo mu mwuka ntabwo ntacyagufasha haleluya niyo mpamvu hagomba kubaho ubu busabane bwo kujya ngo umuntu asabane n'umwuka w'Imana kugira ngo atangire gukora imirimo n'ibitangaza mu buzima bw'umuntu haleluya Yesu ashimwe cyane rero ubwo buzima wumve ugomba kububamo kuko nutabubamo ibintu by'Imana ntago uzabisobanukirwa ibintu by'Imana bizajya bikubera ibiremereye uhora uvuga biriya bintu byabo biriya bintu kubera yuko nago ubiha umwanya nago ubifatira time rero ubifatire umwanya wumve yuko nawe birakureba kuko biri muri wowe nkuko keretse nibitarakira Kristo nk'umwamini umucunguzi w'ubugingo bwawe ariko nibaramwakiriye wakiriye umwuka we uri muri wowe wakiriye rukundo rw'Imana ruri muri wowe wakiriye n'ubuntu bw'Imana muri wowe haleluya Yesu ashimwe cyane reka dukomeze dusome ibyanditswe dusome urwandiko rwa kabiri rwa mbere nyine rw'abakorinto handi twari turi rwa kabiri rwandiko rwa kabiri dusome ibice byaho bitatu twari twasomye ibice bibiri bice cumi na bitatu ariko tujye gusoma ibice bitatu duhere ku murongo wa cumi na karindwi nuko rero umwami niwe mwuka kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo haleluya nuko umwami niwe mwuka haleluya iyo tuvuga yuko twakiriye Kristo tukakira umwuka wa Kristo umwuka w'Imana umwuka wera nuko umwami niwe mwuka haleluya umwami niwe mwuka Imana dusenga ni Imana yo mu buryo bwo mu mwuka Imana ni umwuka haleluya n'abayisenga ngo bakwiye kuyisenga mu kuri no mu mwuka Yesu nashimwe cyane Yesu ashimwe ariko ngo umwami niwe mwuka Yesu Kristo wakiriye nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe niwe mwuka wakiriye umwuka muri wowe mwuka wera muri wowe wakiri umwuka w'Imana muri wowe kandi mu yandi magambo wakiri imbaraga z'Imana muri wowe kubera yuko uyu mwuka ngo niwe wazuye Kristo mu gituro haleluya nizo mbaraga Imana ikoresha nizo mbaraga zo mu buryo bw'umwuka Imana ikoresha ibyikora byose rero uko urushijeho kumenya neza yuko umwami ariwe mwuka ukamenya yuko ubwo wakiriye umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe wakiriye umwuka w'Imana muri wowe haleluya ku murongo ukurikiraho ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami tubureba nko mu ndorerwamo mu maso yacu hadatwikiriye haleluya iyo bavuga uburyo bwo kureba umwami mu buryo budatwikiriye mu maso n'ikigereranyo cya Mose igihe yajyaga ava kubonana n'Imana yazaga mu Bisiraheli ngo akaza atwikiriye mu ruhanga rwe atwikireho umwenda kugira ngo ubu bwiza buze kumushiraho batamenye igihe bwamushiriyeho haleluya kora ko bwamushiragaho bene data bwamushiragaho ariko mbabwire bene data dufite ubuntu bukomeye mu mana kuko ubu bwiza twebwe ntago butuvaho kora ko n'ubu bwiza bwo mu buryo bwo mu mwuka haleluya ntago butuvaho ni nayo mpamvu bantu bavuze yuko ngo ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami haleluya ubwo tureba ubwiza bw'umwami Yesu Kristo kurabagirana kwe kwererana kwe
nago tubirebesha amaso y'umubira yangaya yayandi mana yabwiye Mose ngo wundebye nagabaho haleluya ariko dufite ubwo buryo bwo mu mwuka tureba umwami tudatwikiriye mu maso haleluya kubera iki kubera yuko dufite ubwo buntu bwo gukora mu buryo bwo mu mwuka haleluya kera ababa kera ngo umwuka w'Imana yarazaga akabahangaho yabazagaho ariko twebwe mu isezerano rishya ry'umwami wacu Yesu Kristo wavuze nzabohereza umufasha wo kubana namwe ibihe byose haleluya ngo nibishoka kwa bisi bamuhabwa kubera ko batamuzi Yesu nashimwe cyane nkunda ayo magambo cyane kubera yuko atuma urushaho kumva ukunze Kristo arusha atuma urushaho kumva urushaho kumwizera kubera yuko uburyo adufata ntago ari ubwa rusange turi abantu bari special kuri we turi abantu bagaciro kuri we kubera yuko dusangiye iyi mikorere yo mu buryo bwo mu mwuka haleluya yatuhaye iyo mikoranire nawe iyo mirebere iyo myumvire yo mu buryo bwo mu mwuka haleluya niyo mpamvu umuntu umwe ushobora kumva kubwira ngiye ndumva umwuka w'Imana amubwira ndumva Imana ivugana nanjye haleluya nuko iyi Imana ivugana natwe muri ubwo buryo bwo mu mwuka bw'umwuka wayo uri muri twebwe Yesu ashimwe cyane bivuga ko rero mu buryo bumwe bwonyine rukumbi bwo gushobora kumva Imana no kumva ikivuga nuko uba mu mwuka kandi uyu mwuka urahari uri muri twebwe Yesu nashimwe cyane haleluya ntago ari ibintu by'abantu bamwe ntago Imana yacuye abantu bakubutoni niba warakiye Kristo nawe umwuka ari muri wowe kandi yakora nawe muri wowe yahishura yakumenyesha yana gusengera yakora ibintu byinshi bitandukanye iby'ijambo ry'Imana rivuga mu buryo bwo mu mwuka haleluya katusome iki cyanditswe twavuze tuvuga muri Yohana ibice byaho duhere ku 14 tubanze 14 duhere ku murongo wa 16 14 16 nange nzasaba data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose haleluya niwe mwuka ukuri nibishoboka ko abisi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi ariko mwebwe muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe haleluya urabyumva uyu Yesu arimo kubwira abigishwa be muri icyo gihe atari yadopfira ariko bikaba ni isezerano haleluya none mu bice bibiri by'ibyakozwe n'intumwa umwuka wera araza aho yabasanze bari mu cyumba cyo hejuru aho yari yarabwiye muzahagume mutegereze umwuka wera nzaboherereza haleluya umwuka wera araza muri ibyo bihe ngo bari bamaze iminsi bari mu cyumba cyo hejuru icyo cyumba cyo hejuru bari bamazemo ibihe bingana ngira ngo ni iminsi 120 nuko batinyaga ngo abayuda bene wabo icyo cyari kimwe batinyaga ngo abayuda bene wabo yuko bashobora no kubica kuko bagumyaga babagenza ibihe byinshi ariko munsi bamaze kwakira umwuka wera ngo baramanutse bajya hasi basanga abanyamahanga n'abayuda n'abandi bose batangira kubwiriza abantu bose haleluya bashira ubwoba ngo bashira amanga kubera uwo mwuka w'Imana mu buzima bwabo atuma bashira ubwoba batangira kubwiriza abantu bari muri uwo mujyi bose haleluya uwo munsi ngo akizwa abantu 3000 haleluya hakizwa abantu 3000 kubera yuko icy'umwuka cyaje umwuka wera yaje Imana ikomeye yaje haleluya ariko iyo dusomye ibyanditswe tubona mu gihe cya Mose azanye amategeko abantu 3000 nabo barapfuye bazize amategeko haleluya bazize amategeko mwene data turi mu buntu bwa Kristo butuma tutagitwarwa n'amategeko ahubwo dutwarwa n'ubuntu bw'Imana bwo mu buryo bwo mu mwuka tuyoborwa n'umwuka haleluya rero ko biri yavuga ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana Yesu nashimwe cyane none usanga umuntu avuga ngo yuko ugasanga abantu bamwe baravuga kuba umuntu ayoborwa n'umwuka w'Imana niwe mwana w'Imana none abantu bakumva yuko abandi bo
atarimo kuyobora kubera yuko wenda batarimo kumwumvira kubera ko badakora iyi myitozo turimo kuvuga badafite ubwo busabane nawe haleluya bakumva yuko abo bonaga ari abana b'Imana haleluya n'abana b'Imana badafite ubwo bumenyi haleluya n'abana b'Imana badafite ubumenyi bwo kujya ngo bayoborwe n'umwuka wera Yesu nashimwe cyane. Niyo mpamvu tuba dutanga n'izi nyigisho ni ukugira ngo buri muntu wese akanguke amenye yuko umwuka wera ari muri we kandi agomba kuba akora mu buzima bwe. Haleluya. Ibyo nibyo bigaragaza yuko umuntu ari umwana w'Imana nuko ayoborwa n'umwuka wera. So kuba rero umuntu umwe atarimo kuyoborwa n'umwuka wera ntago bimukuraho kuba ari umwana w'Imana. Ni umwana w'Imana udafite ubumenyi. N'umwana w'Imana utasobanukiwe Yesu nashimwe cyane kubera yuko uko biba bimeze nuko nabana tuba tubyaye umwana umwe ashobora kuba afite ubwenge ari umuhanga haleluya afite ubwenge ibyo umubwiye akabyumva neza ibyo umuhaye gukora akabikora neza uwo nguwo nagariyo witwa umwana wawe gusa nawe wundi utabikora neza nawe wundi utabikora utunganya nawe n'umwana wawe ariko utabitunganya utabikora neza Yesu nashimwe cyane haleluya rero abanyamwuka bantu b'abanyamwuka muhora mwumva rwose kabisa muri mu mwuka neza kandi ni byiza ntimugaciraho abandi iteka ahubwo mubigisha uburyo bwo kuba mu mwuka nabo mubigisha uburyo bwo gushobora gukoresha umwuka uri muri bo kugira ngo ashobore gukora mu buzima bwabo kugira ngo akomeze kubagenga no kubayobora Yesu ashimwe Haleluya. Iyo dusomye ku murongo wa 16 twari turi, twavuga ngo nange nzasaba data nabazaba undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Nzaba undi mufasha. Undi mufasha usimbura uwo bari basanganywe ari we Yesu Kristo. Noneho mufasha azazabane nabo ibihe byose. Nuwo kubana natwe ibihe byose. Nagajya dusiga, nagajya duhana, nagajya tureka ariko ashobora kuguma muri wowe adafunksiona adakora kubera iki kubera yuko nago umukoresha hago umukoresha huko buri umufasha kunameze umufasha nuwo kugufasha nyine yutamuhaye ibyo gufasha yutamukoresheje nacyo akora arakwihorera haleluya numufasha nyine Yesu nashimwe cyane umufasha akeneye gukoreshwa ukeneye kumenya double ko ahari hanyuma gatangira no kumuha inshingano gatangira kumukoresha Mwuka wera nkeneye kumenya iby'ijambo ry'Imana nkeneye kubisobanukirwa no kubishurirwa nanjye simbe mu bantu babisobanurirwa simbe mu bantu batabizi noneho mwuka wera muri wowe watangira gusoma ijambo ry'Imana akaryagura ukumva urimo urarisobanukirwa neza ukumva urimo uraryumva rivuyeyo ryagutse ribaye rigari rifite n'ubuzima haleluya warako mwuka wera niwe utwigisha niwe mwigisha niwe mujyanama n'umufasha Yesu ashimwe cyane. 26 muri cyo gice cya 14 aravuga ngo ariko umufasha ari we mwuka wera uwo data azatuma mu izina ryanjye ni uzabigisha byose abibutse ibyo nababwiye byose haleluya urabyumva umufasha data azohereza haleluya ariko umufasha ari we mwuka wera uwo mufasha witwa umwuka wera ari muri wowe nanjye ari muri jyewe uwo data azatuma mu izina ryanjye uwo azatuma mu izina ryanjye mu izina rya Kristo yaje mu izina rya Kristo yaje mu mwanya wa Kristo yaje mu buryo Kristo yakoraga akiri hano mu isi kugira ngo ariko Kristo agumye gukora mu buzima bwacu haleluya iyo uzi ko uri kumwe n'umwuka wera ubumenye neza ko Kristo ari muri wowe umenye neza yuko uri umuntu ugengwa nawe haleluya niyo mpamvu rimwe nemwe dukunda no kwivuga abantu bamwe nibabyumve nibabyakire ariko ni uburyo bwiza bworoshye kandi buryoshye haleluya kuba umuntu umwe yirirwa arwana n'ibyaha avuga nzatandukana n'ibyaha gute yiriza ubusa agira gute asenga ndetse yamera nka bya bindi bya bene wacu agafunga n'amaso agatinya no kujyana hamwe na hamwe ngo kugengwa arimo kwirinda icyaha reba mbwira ukuzarushaho gusobanukirwa umwuka w'Imana muri wowe icyaha uzagitsinda utirirwana nacyo haleluya kuko Bibiliya ivuga neza yuko Yesu Kristo niwe mucyo w'isi Niwe mucyo w'isi
iyo Yesu Kristo ari muri wowe mu buryo bw'umwuka wera kwera yuko azaza mu izina rya Kristo. Iyo aje muri wowe rero nuko umucyo w'Imana cyangwa umucyo w'ijuru utangira kurabajyana muri wowe. Nago icyo gihe ubukiri umushobora gukora ibyo mu rwihisho by'ibyaha. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Hari ibintu bitakara bitakaza agaciro kubera ko wamenye neza. Biravuga ngo ubwoko bwanjye burarimbutse kubera kutamenya. Haleluya. Uko urushijeho kumenya umwuka w'Imana yuko ari muri jyewe kandi uyu mwuka ari umwuka wera ukiranuka utunganye, hari ibyaha utakora, hari ibintu utajyamo kubera yuko uranga kwanduza uri muri wowe. Haleluya. Nyamwe Pawulo yabwiraga abakoni akavuga ngo none se mfate ingingo zanjye zijyane kwa maraya. Fata ingingo zanjye zijyane kwa maraya. Haleluya. Ingingo z'umuntu kuba yazijyana kwa maraya, ibyo ngibyo birukwabyo. Yesu nashimwe cyane. Ariko iyo uzi ngo uyu mwuka kubera ko ari muri izi ngingo zacu, umwuka wera acumbitse muri twebwe, turi icumbi ry'umwuka wera, ari mu ngingo zacu, nubako ingingo zawe ntabwo wazijyana kwa maraya. Kuko wabujyanye umwuka wera, wabujyanye umwuka w'Imana, mu yandi magambo wabujyanye Kristo mu cyaha, wabujyanye Kristo mu mwanda kwanza. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Bene data ntabwo gutandukana n'ibyaha kuvuga ngo ndarwana nabyo ndabireka mu buryo ubuntu. Oya, n'ubuntu bwa Kristo, n'ubwenge, n'ubumenyi, n'ubuntu Kristo azana mu buzima bw'umuntu. Ukamenye neza ugakanguka ukavuga kwanza jyewe tumbikiye umwuka wera, tumbikiye Imana muri jyewe. Ntabwo ndi umuntu wo gusinda, ntabwo ndi umuntu wo gusambana, ntabwo ndi umuntu ntabwo bikwiriye. Ibyo ngibyo umuntu akabyimenyera ku giti cye agatandukana nabyo. Haleluya. Atari ibintu mutose, atari ibintu mwigishije, ariko icyo tugomba kwigisha ni kimwe, ni Kristo umwana w'Imana. We buntu bw'Imana, we rukundo rw'Imana, we mwuka w'Imana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Rero bene data, mukangukire kumva ijambo ry'Imana no kugira ngo rishobore kubabera umuyoboro. Dawidi yaravuze ngo nibiki ijambo ry'Imana mu mutima wanjye ngo kugira ngo rindinde kugucumuraho. Haleluya. Nibitse ijambo ry'Imana mu mutima wanjye. Uko ijambo ry'Imana rishuka mu buzima bwawe, hari ibyaha utakora, rikurinda gucumura, rikurinda gukora ibintu abandi bakora. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Kadusome, nari gusoma igice cya munani cy'Abaroma, ariko ni kirekire, tuzagisoma ubutaha. Iri somo nzarikomeza. Iri somo nzarikomeza ubutaha. Haleluya. Kadusome Yohana ibice 16. 16 umurongo wa 13. Yesu nashimwe cyane. Cumi na gatandatu haravuga ngo uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga ku bwe, ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mwene data, uko twavuze uko urushaho gusabana n'umwuka wera, kwanza kugira ngo ubanze usabane nawe ni uko urushaho kumenya ko ari muri wowe, ni uko umusobanukirwa ukamenya ni muntu ki, imikorere ni iyihe. Haleluya. Niki cyatumye aza? Noneho icyo gihe utangira kubaho mu buzima bw'icyo ijambo ry'Imana ririmo kuvuga. Uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga ku bwe. Haleluya. Niyo mpamvu nababwiraga ngo umuntu uzi neza yuko umwuka w'Imana ari muri we, hari ibyaha atsinda atarwanye nabyo, kubera yuko umwuka w'Imana uri muri twebwe ngo atubwira ukuri kose. Icyitwa ukuri cyose turakimenya, ikiri positifu cyose turakimenya. Haleluya. Kubera ko umwuka wera ngo ntabwo ajya avuga ku bwe, ahubwo avuga indiba y'umutima w'Imana. Haleluya. Avuga icyo Imana irimo kuvuga, kandi icyo Imana ivuga ni icyiza mwene data. Icyo Imana ivuga
ni cyiza ni cy'agaciro ku buzima bwawe. Haleluya. Uwo mwuka rero ngo ukuri uko yaje yagombaga kuza kandi yaraje. Ndashimira Uwiteka umwami Imana yacu se umwami wacu Yesu Kristo yuko umwuka wera yaje ari mu buzima bwacu. Ibi ngibi turimo kuvuga bitandukanye no kwatwarize za theology, bitandukanye no kwatwarize amashuri atandukanye. Haleluya. Kandi turashimira Imana yagiye dufashoboza gushobora kwiga make atwatwarize. Haleluya. Ariko nagariyo nagaricyo kiduhesha ubumenyi dufite uyu munsi, nagaricyo kiduhesha ubwenge dufite uyu munsi. Ikiduhesha ubwenge nuko umwuka wera akomeza kutwigisha uko bwije uko bukeye, nuko akomeza kutugira inama, nuko akomeza kutubwira ukuri kose, kuko we avuga ukuri kose kuvuye ku Mana, nago wajya avuga ibye. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ushobora kugisha inama umugenzi wawe, ushobora kugisha inama umuntu ariko akaguha inama zigendanye na experience y'ubuzima uko abizi uko nawe yabibayemo. Haleluya. Ariko iyo tugishije umwuka w'Imana atubwira ibyo data agambiriye, ibyo data ashaka, kuko avuga ukuri kose, ukuri kw'ijuru, ukuri kw'Imana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ngo ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga. Wavuga ibyo yumvanye data nagajya avuga ibye. Ngo kandi azababwira ibyenda kubaho. Haleluya. Ibi ngibi ni ukuvuga ko avuga ibintu bizaza, ibyenda kuba, ibyo muri fitire. Haleluya. Nuvuga ikintu uvuga ko nari n'igihe uba wumva abantu biruka nk'aho ku misozi bashakisha yo kumva umuhanuzi icyo yavuga. Haleluya. Muri we harimo umuhanuzi mukuru ariwe Kristo umwana w'Imana mu buryo bwo mu mwuka. Muri we harimo umuhanuzi ukomeye, umuhanuzi usumba abahanuzi, umuhanuzi usumba abahanuzi bose bo kuva mu isezerano rya kera ukageza mu isezerano rishya. Uwo muhanuzi witwa Kristo, uwo muhanuzi wo mu buryo bwo mu mwuka arimo muri wowe, yakubwira ibyenda kuba byose. Haleluya. Ibyenda kuba byose, ibyenda kuba ku buzima bwawe yabikubwira, ibyenda kuba kubana yabikubwira, ibyenda kuba mu gihugu yabikubwira, ibyenda kuba Mana yanjye. Reka mbwire mwene data, kanguka umenye gukorana n'umwuka wera, umenye kugendana n'umwuka wera, umenye gusabana n'umwuka wera. Mwuka wera akore mu buzima bwawe, azana ibitekerezo bishya, azana ubuzima bushya, azana inama nshya, azana ukuri kose mu izina rya Yesu, kugira ngo ushobore kubaho uri n'umunyakuri. Haleluya. Hari n'igihe wumva abantu bavuga nyine twebwe twuzura umwuka, ariko wajya kubareba ugasanga n'ibyo bavuga n'ibyo bakora nta kuri kubamo. Niba nta kuri ugira kandi umwuka wera azana ukuri kose muri twebwe, ufite n'ikibazo mu buryo bwo mu mwuka nawe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yesu ashimwe. Rero ibi ngibi ibi nubwira ubwo bwami bw'Imana, ibi ni amabanga y'ijuru, ariko turayamenya biturutse mu mwuka w'Imana, mu mwuka wa Yesu, mu mwuka Yesu yohereje mu mwanya we. Haleluya. Akavuga ngo uwo azanyubahiriza, uwo azanyubahiriza, uwo ngo azatuma Kristo yubahwa, uwo ngo atuma Kristo yubahwa, uwo ngo atuma data yubahwa, kubera yuko we akugira inama, aragufasha, akakubwira ukuri kose, akakuyobora, agatuma ugendera mu nzira nziza, hanyuma Kristo akubahwa. Haleluya. Hakabaho kubahirizwa. Haleluya. Mu buzima bwawe Imana ikubaho mu buzima bwawe, Imana igahabwa icyubahiro mu buzima bwawe, kuko azenda ku byanjye akabibabwira, yenda ku bya data akabibabwira, yenda ku bya Yesu akabitubwira. Haleluya. Irega inzi ibyo nibwira nzabagirira ni byiza, ntabwo ari bibi. Haleluya. Iyo ni Imana. Nuko ko icyo ngicyo umwuka wera akivana akakizana mu buzima bwawe, akakubwira ibyo Imana igambiriye kukugirira, akakubwira iby'Imana ishaka gukora mu buzima bwawe. Niyo mpamvu tuba tudafite ubwoba bw'isi ya none, bw'ibizaba ejo, bw'ibivugwa bitandukanye bihanurwa mu buryo bw'ubuhanuzi bw'ibinyoma. Haleluya. Kubera ko dufite umuhanuzi mukuru utubwira neza ukuri kose. Rima sete rikotala. Dufite umufasha, umujyanama utubwira ukuri kose ko mu ijuru
bigatuma dukomera tugashikama ntidutinye ikintu icyo ari cyo cyose ntitugire ubwoba bw'ibivugwa bitandukanye kubera yuko tuzi ukuri kose tuzi ukuri kwabyo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ijambo ry'Imana riryoshye cyane. Reka dusome Yesaya umve ukuntu Yesaya abivuga kera ahanura mu buryo bw'ubuhanuzi. Yesaya 12 11 murongo wa kabiri. Bavuga ngo umwuka w'Uwiteka azaba kuri we. Haleluya. Umwuka w'ubwenge n'ubuhanga, umwuka wo kujya inama n'uw'imbaraga, umwuka wo kumenya Uwiteka n'uwo kumwubaha. Haleluya. Umwuka w'Uwiteka azaba kuri we. Uyu ni Yesu Kristo Yesaya yahanuraga. Yesaya yavugaga ahanura ibyerekeye shami wa Yesaya. Yesu nashimwe cyane. Kuba ko uyu ni Yesu yavugaga ahanura mu buryo bw'ubuhanuzi akavuga umwuka w'Uwiteka azaba kuri we. Kubera yuko yahanuriraga mu isezerano rya kera. Kubera ko umwuka w'Imana yabaga ku bantu yabazagaho. Ntabwo yababagamo, yabazagaho. Noneho uko ahanura nawe akavuga yuko Yesu Kristo nawe naza umwuka w'Imana azamubaho. Haleluya. Azamubaho. Na mu buryo bw'ubuhanuzi nubwo yari umuhanuzi ariko hari ibyo atamenyaga byose. Kuko mu gihe cy'isezerano rya kera nubwo buryo yahanuraga yanuriraga mu isezerano rya kera nyine akareba yuko umwuka w'Imana azamubaho. Ariko ikintu gikomeye ngo umwuka w'Imana ku buzima bwe ngo azatuma habaho uburyo umwuka w'ubwenge mu buzima bwe kubera uwo mwuka w'Uwiteka uzamubaho. Azazanamo umwuka w'ubwenge muri we. Kuko ubwenge bwa mu muntu mw'imbere buri muri we. Azana umwuka w'ubwenge. Yesu nashimwe cyane. Uyu mwuka w'ubwenge, izi impano z'umwuka ziri mu Bakorinto nk'uko nabivuze igice cy'urwandiko rwa mbere. Pawulo yandikiye Abakorinto bice 12. Aho niho bavuga izo mpano z'umwuka wera. Harimo n'uyu mwuka w'ubwenge. Harimo iyi mpano y'umwuka w'ubwenge. Haleluya. Nuva ko uko twakiriye Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwacu tukakira uyu mwuka wari umuriho. Haleluya. Uyu mwuka wari umuriho utanga umwuka w'ubwenge. Niko twakira uwo mwuka w'ubwenge mu buzima bwacu. Haleluya. Niko twakira umwuka w'ubuhanga mu buzima bwacu. Niko twakira umwuka w'imbaraga mu buzima bwacu. Niko twakira umwuka wo kugina. Niko twakira umwuka wo kumenya Uwiteka n'uwo kumwubaha. Haleluya. Nibyo navugaga bya bindi kuko abantu bari bibombarika baravuga turagerageza kubaha Imana n'umashaka kubaha Imana. Reka mbwire ntabwo uzabishobora n'utabishobozwa n'umwuka wo kubaha Imana. Hari umwuka wo kubaha Imana. Hari uburyo mu buryo twakiriwe umwuka w'Imana. Mwuka wa Kristo muri twebwe mwuka wera atuma dushobora kubaha Imana, atuma dushobora gutandukana n'icyaha nk'uko nabivugaga mbere. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mwene data, hari ibintu urimo kurwana nabyo, hari ibyo urwana nabyo gukora, kandi Imana yarabirangije muri Kristo umwana wayo ku musaraba i Golgota. Haleluya. Yarabirangije. Yarabirangije, ufite ubutsinzi muri Kristo hejuru y'icyaha. Haleluya. Ntabwo tukiri abantu batwazwa igitugu n'icyaha kubera ko turi mu buntu bwa Kristo. Kubera ko dufite ubwo buntu bw'umwuka w'Imana uzana ubwenge muri twebwe, uzana ubuhanga muri twebwe, uzana kumenya muri twebwe, uzana kubaha Imana muri twebwe, uzana ubwo buzima bwose muri twebwe. Haleluya. Umuntu ashobora kuvuga ati si ubwenge, ubwenge. Haleluya. Ubwenge bw'Imana turabufite muri twebwe. Yesu nashimwe cyane. Petero na bene wabo ngo igihe kimwe bajya kuburana, baraburanye bumva harimo kuburana neza nk'abantu b'abahanga bafite ubwenge. None ngo baravuga ngo ariko aba bantu ko batigeze biga, ni gute bashobora kwiburana mu rukiko rwa Isiraheli n'abacamanza bakomeye ba Isiraheli? Haleluya. Barangije ngo baravuga ngo bibuka yuko ngo bagendanye na Yesu. Haleluya. Bagendanye na Yesu. Ariko reka mwe mwene data, turenze kugendana na Yesu. Yesu ari muri twe, umwuka we uri muri twe. Uwo niwo mwuka uzana ubwenge, uwo niwo mwuka uzana ubuhanga, uwo niwo mwuka uzana kubaha Imana. Haleluya. Nibwo bwa buntu twavuze muri Tito,
kuko ngubwo buntu buduha kujya twubaha Imana, buduha kujya twubaha Imana mu gihe cya none n'ikizaza. Yesu nashimwe cyane. Ntago turi abantu bo kurambirwa ngo tubivemo, ntago turi abantu bo kunanirwa ngo tugwe, ngo tugwe. Oya, dufite ubuntu bw'Imana. Haleluya. N'abantu bamwe busanga bavuga bateze bameze nk'aho bateze abandi minsi, havuga buriya sari ari karakasa kuriya ejo dushobora kubona yagwe. No, ntago tuzagwa mu izina rya Yesu, kuko wadukuyeyo aracyahari. Niwe uturinda, niwe uzatuma tudasubirayo mu izina rya Yesu. Ntago turi abantu bo kugwa bo kongera gusubirayo, kuko hari uwadukuye kugira ngo twikuyeyo se, ntago twivanyeyo. Kristo ni wadukuye yatubatura tuvanayo muri ubwo bwami bw'umwijima, tuvana tuzana mu bwami bw'umucyo. Mu bwami bw'umucyo ntago bahakorera ibya, ntago tuzagwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ubwo nibwo buryo, nibwo buzima kandi. Haleluya. Ukugumya kuba mu bwoba muri cya gice nababwiye cya munani tuzagisoma neza cy'Abaroma, nzafata time yo kugisoma nibura kuva ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 27 nibura. Ubutaha niko nzagisoma icyo gice. Ngiye nsobanura umurongo ku wundi, umurongo ku wundi, kugeza wumvise ibijyanye no mu buryo bwo mu mwuka mu buzima bwawe. Yesu nashimwe cyane. Rero tugana ku musozo, tugana ku musozo, reka dusome Abefeso. Mwandiko Paulo yandikiye Abefeso. Nda Paulo cyane, mukozi w'Imana yitwa Paulo, ndamukunda cyane. Yavuze ubutumwa bwiza buzana amahoro, buzana ubuzima, buzana ubutsinzi. Haleluya. Abefeso igice cyawe cya mbere, somo umurongo wa 17 n'uwa 18. Uyu wa 13 n'uwa 14. Niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri. Haleluya. Niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri ari ryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu, kandi mumaze kwizera niwe wabashyizeho ikimenyetso ari cyo mwuka wera mwasezeranijwe. Haleluya. Uwo niwe twizeye Yesu Kristo umwana w'Imana. Niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'Uwiteka ry'ukuri. Twamaze kumva ijambo ry'ubutumwa bwiza buvuga agakiza twari tuteganyirijwe, tubwumvise twumva turushye turemerewe, twumva ahari aha twahatabarirwa, turamwemerera turamwakira. Ariko bavuze ngo bavuze aho nashaka kuvuga ngo kandi mumaze kwizera ni washyizeho ikimenyetso ari cyo mwuka wera mwasezeranijwe. Haleluya. Tumaze kumwizera no kumwakira batwatuje, uwo munsi adushyira ikimenyetso cy'umwuka wera. Haleluya. Wasezeranijwe. Uwo Yesu yasezeranije kuva kera. Mwene data, ku buzima bwacu hari ikimenyetso cy'umwuka wera, ariko ikintu kibabaza gikomeye nuko abantu benshi baba batabiha agaciro ngo bumve yuko uwo mwuka wera ni ikimenyetso ku buzima bwabo. Iyo ari ikimenyetso ku buzima bwawe, ntagagenda, ntagakureka, ntagusiga, ntaguhana, abana nawe iteka ryose. Yesu ashimwe cyane. Ku murongo wa 14, uwo twahaweho ingwate yo kuzaragwa wa murage kugeza ubwo Imana yaronse iza, kugeza ubwo abo Imana yaronse izabacungura ubwiza bwayo bushimwe. Haleluya. Urabyumva icyo cyanditswe 14, twongeye tugisubiramo. Uwo twahaweho ingwate yo kuzaragwa wa murage kugeza ubwo Imana, kugeza ubwo abo Imana yaronse izabacungura. Nuko ko twahawe uwo mwuka wera nk'isezerano, nk'ikimenyetso ku buzima bwacu, ariko ngo nk'ingwate. Haleluya. Mwese muzi ingwate, abenshi muzi ingwate, ingwate yo muri banki. Banki ijya kugwa inoti zayo, utanga ingwate. Iyo utanze ingwate, ibimeze nk'aho igufashe mu buryo bumwe, amafaranga yabo uzayabishyura byanze bikunze, byanze bikunze uzayabishyura. Nunayabura bazagurisha ya ngwate bishyure. Ntabwo bashobora kuguha amafaranga adafitanye agaciro n'ingwate bakwatse.
Haleluya. Nuko bazi neza ko nibagurisha ingwate bazabona amafaranga baguhaye. Haleluya. Rero nubako ingwate uyu mwuka twamuhawe ingwate ngo kugeza nagari ikintu dutakaza bene data. Ubyumve neza umwuka tubana nawe iteka ryose ngo ariko ngo nukugeza ubwo abo Imana ya ronse izabacungura. Haleluya. Uko niko gucungurwa kwa kabiri. Gucungurwa kwa kabiri kw'iyi mibiri ubwo Yesu Kristo azagaruka. Haleluya. Huko yaducunguye bwa mbere aducungura mu bata bw'icyaha. Aduhingwate ariyo mwuka wera. Haleluya. Aduhingwate ariyo mwuka wera yo kubana natwe ibihe byose. Kandi ingwate ngo izatuma turagwa wa murage. Wa murage wo kuzacungurwa ku munsi w'umuzuko ubwo Kristo azagaruka. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Bene data dufite icyagaciro mu buzima bwacu. Dufite umwuka w'Imana mu buzima bwacu. Uzaduhesha guconnectinga na Kristo igihe Kristo azabagarutse gutwara itorero. Haleluya. Azatumenya natwe tuzamumenya. Huko dusa azaza dufite icyo dusangiye cyitwa umwuka. Haleluya. Icyo umwuka icyo nicyo kizaduhuza. Huko dufite ikimenyetso cy'umwuka ku buzima bwacu. Nawe icyo kimenyetso kimuriho. Naza tuzabimenya. Mwene data soza ureke kugira ubwoba bw'ibyo bavuga by'imperuka imperuka ntukangayikishwe n'imperuka niba uzi ngo wakire Kristo umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe mwuka wera ari muri wowe mwuka wera abana nawe nk'ingwate nk'ikimenyetso azakugeza kugucungurwa mu izina rya Yesu. Haleluya. Ntaguzarimbuka kubw'urukundo rw'Imana yatumye yohereza Kristo. Ntaguzarimbuka kubw'urwo rukundo. Ntabwo uzarimbuka kubw'ubuntu ufite muri Kristo. Ntabwo uzarimbuka kubw'umwuka w'Imana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Nshoreje aha ngaha Uwiteka abaha umugisha abagire neza. Iyi nyigisho nzayikomeza kuwa kabiri. Ndumva itarangiye. Yesu nashimwe cyane. Uwiteka abaha umugisha abagire neza. Ndabasengera ngo mu izina rya Yesu. Huko Pawulo yasengeraga Abefeso akavuga ngo arabasengera kugira ngo amaso y'umwuka wabo ahweze. Haleluya. Nanjye ndabasengera ngo mu izina rya Yesu amaso y'umwuka wanyu ahweze mumenye ibyo mwiringizwa n'umwami Imana. Amaso y'umwuka wanyu ahweze mumenye ko mufite umwuka w'Imana muri mwebwe. Mumenye ko mufite umurage mu izina rya Yesu. Mumenye ko mufite icyagaciro muri mwe mu izina rya Yesu. Mumenye ko mufite ikimenyetso cy'Imana muri mwe. Mumenye ko mufite ingwate mu izina rya Yesu. Haleluya. Hagimana izabasiga na izabahana huko ifite mufite ingwate yayo. Uwiteka aba umugisha abagire neza akomeze gukora ibikomeye mu buzima bwanyu abagure abateze imbere mu izina rya Yesu. Amen.